Iyi ni live ya kabiri dukoze mwashwanye na Shakira. Tukongera tukababonana. Urumva? Ejo tukongera mugashwana. Bizatuma abantu rero tubavaho kandi twabakundaga. Ibi bintu wabishyizeho umucyo. Kuko kare muri vloge rwose nta kintu wari ufite ubwira Abanyarwanda kubera ko wamugani wibazaga ukanisubiza ntiwari uzi icyo kuvuga. Ese tubwire gutandukana na Shakira ese byavuye kuri wowe byavuye kuri we? Kuko kuri live twabonye na Dumba uburyo yari ari gusubizamo ntabwo yeru ariko byasaga nkaho ari wowe munyamafuti kabisa. Ibyo bintu byo kumbaza nyambo aba ari kubyumva wewe byakunaniye mani wimbaza ibintu by'abakobwa byakunaniye wananiye kwita ku mukobwa ari hehe benda depression you begin singo mu nuko musa Niko. Benda Titi ni washa kundara na yahishe ko nake ndakurahije yewe najatse nayibuze iri munsi y'intebe munsi y'igitanda none ari kumbaza ngo mfite ngo aya masaha turi mu biki tuvuye muri Jenny's Comedy irangiye mu kanya ndabanza ngeza besto iwabo barambeshya ngo batetse ibiryo igitoki kirimo inyama kandi amateke natetse amateke ikiryo cyanjye kabisa ni favorite food nza kurya ariko ndahageze ibintu nsanze yambwiye shaka ibyo mbonye to be honest ubwo rero ndatashye ngiye kurya igitoki cyanjye kirimo ubunyobwa akira ko ntake yawe ndatashye benda bye banza umugisha abantu babwira icyo batekereza bari kwa ngo abantu barimo baravuga ati ngo ugiye ngo ngutamaye amikisi naguhi iki se ariko abantu kuki babaye ibishegu we ase kuki mwangiritse mu mitwe yanyu mbaye iki se murakoze guys rata ndabakunda reka nahe nge mu rugo burije kandi je nakazi kakira manya tuzanyirukana genda batakwirukana urakoze abahungu mu matiko urakoze Murakoze kumpa tipe murakoze bayeese ntabwo umerekeza wapi ase wowe ijyana benda n'uyu ngo iramutwaye benda muramushaka benda njyewe we nyambo urakoze urakoze bayeese Umbese ubwo rero nugera aho mubwire tu si byose ndakwamagara ze kandi uri live yo ya umamagari ku gafone gato bro urakoze mani benda ngiye ikintu nigarukire ku kintu twaje kuti tubwo ngiye uram uri kumbaza ikintu natuye icyo napfuye nanuza ugura bibasa kubera ariko ibintu byo gushwana mani mukabizana muri social media bro nabizanye muri social media gute se nose nabo urugogero rwo kuzana muri ariko waragiura postinga bro uravuga ati bana we ndapfuye barambabaje byarutwa nk'abasingo aho kugira ngo mani ro ukoze se kuriya mugasiba na amafoto mani izira ni memories mani nago abantu twebwe tuba twarayikize twarateye comment yanjye nayibuze ahantu narayikinze nahabuze ndi kuvuga ati rwose muri gutinza abana kujya ku ishuri bandi nyine bakurikira nde mwirane uri kunyumva none ndebera mana umva biba bigomba kuba loki abantu bakababura mana ariko mani boro ubuse ejo bundi musubiranye mana ejo bundi musubiranye nge nawe twakoze live yindi mana uri kumbwira amagambo nkaya no bundi uri kumbwira uri kunyumva kandi wowe ndabizi ko ndago washakira gatwiko mu gutandukana kwa couple man ndabizi ko burimo neza bravo room none se reka rero nubudore uri wenyine mu nzu reka ngusereze uri wenyine mu nzu uri kunyumva uwo waba uri kumwe no wari we wese mama yake hayiko pale sunajua Kiswahili kaka yangu mama yake hayiko pale kabisa sunajua sasa uko wepeke mu nyumba mwanaume mzima na huko na tundundundu na huko wepeke ai hata nikwambie Kiswahili ya Goma juu usikie mzuri unasikia benda benda kuna nisikia you got me bro ndakumba man
Yeah man, don't bullshit around bro. Just nyine nimba mwatandukanye, just man keep mwebigume biri kuri wowe urumva man. Nyine man kubera ko urabona ko kunyuma yo kubishize hanze abantu bahise baboneraho baba haters batangira kuvuga ati biogaz yawe barayimena ngo basigaye bayimena. Urumva bamwe bakavuga ati kandi bahitaga babihuza n'ibintu byande bya Shakira. Ngo ubwo wasanga yakwangiye ngo kubera se muhungu man kandi ngiye man. Impamvu na postinze biriya bintu ngaho nyine okay yitubwira turashaka kubyumva rega nk'abafana ngiye impamvu na bikoze kuko n'ubwa mbere twabonye utandukanye na Shakira noneho ukahita ubishyira hanze bishobora kuba biri siriye noneho impamvu na bikoze rata ku bantu bankurikirana bangenda bambwira ibintu byinshi byinshi bigiye bitandukanye kandi nta muntu wandusha gukeyaringa relationship yanjye cyane turabizi nta muntu wandusha rero kwigira Yesu muri romantike nako muri bani nizere ko utanyweye utasinze urumva rero impamvu nabishyizeho nuko byarangiye byarangiye kabisa kandi no kubishyiraho urumva nanibwo rega impamvu mba narabishyizeho oredi tuba twarabishyize hanze kandi no kutabishyira hanze itonde mbanze nkubwire ngiye impamvu mba narabishyize hanze ngiye kubwira impamvu eshatu z'ukuntu nabishyize hanze impamvu ya mbere nabishyize hanze abantu benshi barabizi ko nkundana na Shakira icyo si icya mbere ni icya mbere impamvu ya kabiri ngiye nabishyize hanze tubone gato abantu benshi icya kabiri nabishyize hanze abantu bazi ko duhora muri joke yo gutandukana no gusubira nango ni pranka twarabihaze bivuge neza twarabihaze twarabihaze bro twarabihaze man twarabihaze icya gatatu gakorwe mu nda icya gatatu cyatumye mbishyira hanze navuga ko mu myumvire yanjye erega nawe byose ubizi imana ntukambaze ubusa rero wa mu erega njye ntago mba ndi hano ntago ngiye ibintu none se koko Shakira mwapfuye yuko wabaye umutinganyi twapfuye yuko nabaye umutinganyi none se biraryoha mu nnyo nyine ni sawa azakubwire wewe wabikugize ngiye mpa nshaka kubaza abantu umutinganyi asate man what the fuck ngo abasutse ubwo noneho bivuze ko nawe mbere utarajya hariya hantu wari uriwe oya ngiye se nari nsutse wapi iriya yari imisatsi yanjye urakoze niko bene noneho nagiye kumva numva abantu mani ngo ayo mafaranga ngo ni ikirenga ngo ni ahantu waba uyakura ese mubona amafaranga se nyine urumva erega reka mubwire abantu babona ibintu bidahari mani none se ko watese mani ko mbona wanekeye ibiryo kiza kugira ngo izi nyama uziteke mu mashu izo ni inyama mwarimye cyangwa ni ubunyobwa none se nizo ariko ziba ziteka mu mashu akaba atukuye my road nakundi nyine ngiye kubisokoza uko byogosha urumva mani benda ariko mbwira umuntu ushobora kumenya ko mbwira umuntu n'umwe nose kuki mutandukanye ari uko utangiye gukorana na semuhungu erega niho erega subiza abantu babyumve neza kambanze mbwira ariko ngiye semuhungu duzwa n'akazi mani ntugashake nawe kuzana ubwo butiku bro nawe wabaye mu bro gase bro oya ntago ari amatiku kubenda erega sinjya kohereza ibintu byose bari bari kuvuga abantu erega ndi kukubaza nk'uko Irene muri ndabi yakubaza bro don't play with me njyewe I know everything ngenzi buri kimwe nzi ukuri kose rero wishaka kumfata nk'aho turi kuganira mani mu gikari bro ndi kuri live iriho abantu bakeneye kumva ukuri uri kunyuma kubera iki utandukanye na Shakira ari uko utangiye ghostingana na ba semuhungu kuko bavuze mu bintu biri gutrendinga kuri social media nawe wabitwumvishije muri vlog bavuze ko ufite agatsiko kaba gay ngo usigaye ngo wirwa nabo ngo mukararana uri kumva se wowe wabitwumvishije rero dusobanurire kubera iki wowe na Shakira break up ije ndumva yuko
hosting tangiye ahubwo mwebwe mubishyira hanze ejo tusobanurire basobanurire yego abanyarwanda bose wagiye muri comment zawe kuri TikTok abantu bose bako ati cha ntabwo narinzi kuri umutinganyi watubabaje basi tubwire tubwize ukuri ngerekama ni gusoma comment zawe ntabwo ubuze isoma wowe ntabwo ugisoma comment si wabibonye nawe rero bari hano rero turashaka kutubwiza ukuri Benda ese bihuriye hehe ibyo gukorana na Semungu na breakup yawe na Shakira bihuriye hehe nana hamwe bihuriye nana gute nana hamwe bihuriye ibyo twapfuye si bya Semuhungu kandi nanubwo ari mu bice by'ijana bya nanubwo ari kuri rimwe kwijana nanubwo ari mu gice kinyine sinzi ukuntu abivuga na urimo Semuhungu nahanahuriye Eric nahanahuriye na nahanuriye na relationship nana ahantu bigeze bahurira ariko sibye nyine kutuba tuzi gutyo gusa yeah okay None se wabwira icyo abantu bari kubihuza nyine bari guhuza relationship yawe n'akazi kawe wababwira iki ubwo wenda bafite ishusho babibonamo ariko ngiyewe nago ndi umuge bro nago uri umuge ngiye nago ndi we None se tuvuga ubaye umuge waterwa cyangwa watera aho nago naba nahageze nyine ubaye wese nago aho nagera yego ngiye nkunda kubyaza ubwo urumva naba ndi hese ubwo nagera gute abandi bakavuga ati ngo mwapfuye ngo mama nira ni nibyo oya barabeshya kuko numvise na Dumba ejo Dumba nawe yabivuzeho n'abantu bari bari kubyandika muri comment ese wabonye live mu bintu twapfuye umbaze ukuri guhari mu bintu napfuye n'uwahoze ari umukunzi wanjye kandi ndamwubaha ntabwo namucira amazi imbere y'abantu ntabwo yari pranka byararangiye icyo nicyo kintu nabwira abanyarwanda icyo ni icya mbere n'ubushize nuko watubwiye ariko mbanze mubwire ntabwo nje kubivuga kuri abantu nubwo nje kugira gute ntabwo ibyo birimo ntabwo usubirana kuri mwaka ariko nyine nuze kundakarira urabizaho umuntu umbwira nabi itonde banze umubwire ugira umutima woroshye numbabaze numbwire nabi sibyo rero ukuri guhari mu bintu twapfira na kimwe navuga hano ahubwo nge ndavuga ko ibyacu byazo nyine byarangiye kuko mu byo twapfuye na kimwe ndi buvuze kuvuga hano na n'ikintu na kimwe ndi buvuge hano ikintu nge nahamya neza ko nakoze kandi nkabona ariyo cyanavuye ibyo byose cyavuyemo ngo wabaye umutinganyi wabaye ikintu uko ari ngiye wemeye ko ibyo byarangiye nkana byishyira kuri post byarangiye niyo ntandaro yo kwita umupede niyo ntandaro yo kwita buri wabaye umutinganyi yego yego Shakira nyine ibintu byinshi tu okay none se Benda nkuko mwari musanzwe mutandukana mukabifixinga ibyo ubu ngubu ntabwo bifixingwa mwapfuye ikintu gikomeye cyane wapi mwapfuye ikintu gikomeye cyane ku buryo bitafixingwa nakubwiye ko nta kimwe ndi bukubwire nta gicyoroshye nta n'icyo gikomeye pfa kuba mutazasubirana nimusubirana abanyarwanda tuzakora iki ni block tuzakubloke tuzagukora anafolo ubwo nitubona mwasubiranye abanyarwanda muri hano muri kubyumva mwumve amagambo Benda yivugiye ati nitubona na Shakira tuzahite tumufata nk'umuntu utari sereye mu buzima bwe mu buzima kabisa yego uko nuko nubona abantu baga bavuga ariko nimba ari wowe uri mu makosa cyangwa se ari we umwe ashobora gusaba undi mbabazi kandi bikarangira Benda abaye ngiri mu makosa erega izo mbabazi twarazisabye n'imbabazi barazisabye mwarazisabanye cyane mwagiye mupfa ibintu byinshi ubwo rero ndumva icyo nge nabwira abanyarwanda bankurikirana ngewe ntabwo ngewe ubundi nibwo bwa mbere sinzi ukuntu abivuga cyane ubwa mbere nanjye nabonye wa postinze kabisa nagize ubwoba umva mbanze mbwire kusamanisha uvugira Erega Benda ngewe nirwana nawe nyine ibintu umva impamvu mana harimo kubwo kwiha nyine kubwo gufata umwanzuro ukareka ibintu ugahuma
gutandukana n'umuntu nge ntabwo numva ko gutandukana n'umuntu n'ubundi rega niyo tutandukana ni mubimenye ntabwo mwabimenye ibyo ndababwiza ukuri ni ntabwo twabimenye ariko mwa mwatumye tubimenya ariko njyewe ba na muntu n'umutabizi ko dukunda ntabwo twize dukundana mu gikari twe dukunda twabyeritse abantu urumva mu kubyereka abantu no gutandukana muraza mukabitwereka mukongera mugakina n'ubwonko bwacu ariko benda ibi bintu rero wowe waba wifashe nk'abantu ibintu byoroshye mane ariko benda wabuza abantu baba gukunda kuko uri kumwe na Shakira wabuza abantu bakunda Shakira kuko muri kumwe warangiza ukirirwa uturwaza imitima ukirirwa uturwaza imitima uyu munsi ukaza kandi mbasabye imbabazi mu mbabarire uyu munsi ukaza ukatubwira ati twasandukanye ejo tukongera tukababona uyu munsi ukongera ukagaruka ejo tukongera tukababonana bro imani ntabwo dufite amafaranga menshi yo kwivuza umutima birahenda benda n'umuvuduko w'amaraso ngo bari kumva umwana uri kurya iwabo ariko nta mwana uri kurya nirane aba yaryamye ahubwo imbwa ya benda nabonye bayikuye amenyo bayamushyiramo dore ngiya baje zona kwiryamye iryamira mu ntebe wayibonye wayibonye kitishi ntabwo igisinziriye mbwa yawe irasinziriye mana urumva mana ikintu ratakiba kigomba kubaho urumva ntabwo Shakira wenda abaye atari umuselebriti nabyumva Shakira ni umuselebriti kandi nanjye ndiwe kandi mani no kuba naratangaje ku bakunzi bacu badukunda nkaba naratangaje ko twatandukanye hakaba ari abo byababaje mumbabarire kubera ko nanjye ubwo urumva nanjye hari abo byari bigeze ko ngomba kubipositinga kandi mu kuba narabipositinze hakaba ari abo byababaje mbasabye imbabazi kandi ikindi none se tutakubabarira nimutambabarira tukaba dushaka ko usubirayo twega abafana se kubera iki mwumva nyine mukore iki ibyo bintu wabinsaba kubera yuko muraberanye kandi turabakunda niyo muri kumwe muratwika tukabikunda natwe turabakunda nase ubuzongera kubona icya uzakurayo icyana kimeze nka Shakira nzagikurayo subizi gute ko nazakibona cyangwa nazakibura nanone nutakitwereka vuba rero mbamanze mubwire habo positive na negative akaba disadvantages na ibyo bintu nawe uri kubyumva urumva hakabaho gutandukana no gusubirana akabaho gupfa no kubaho akabaho no gupfa no kubaho mani nyine habayo ibintu byinshi bigiye bitandukanye rero titi hari ikintu kiba cyarabayo ukabona nyine ibintu mani ariko habaho gutandukana no gusubirana nabyo bibaho nabyo simbivuze se simbivuze rero habaho gutandukana no gusubirana mani hari ikintu gihe ubona ukabona ibintu nyine ntabwo uri mu nzira nziza kandi ukabona bibabangamira undi cyangwa birabangamira undi kandi ukabona ibyo ntabwo byasuruvingwa ngo birangire ubwo bivuze ko ari we wagukoreye amakosa wabonye utabivamo ibyo sinjye ubivuze ibyo sinjye ubivuze ndi kukubwira mani si ubwo ntabwo uri kunyumva ibintu nshatse kuvuga numvise ari byo ushaka kuvuga nyine ko byarakunaniye kumufixinga oya umva umbwire mani ibintu nyine biba byarabaye ese kandi bari bakwaruriye oya bazana bijya bisorori riga twe turiyarurira n'ibisorori kandi ari ntabwo ari nk'aho iwawe baza barundiyeho umuntu imvange batanazi kazirya mani imbange ziri munsi y'amatike ariko benda ntuzongeye kungaburira ziriya mbange zawe z'umweru itonde gato mbanze nonese ugira ngo ubundi imbange urandeba mu mazi ukabona dusa ntabwo dusa uri icyuki niyo mpamvu nyine ariko it's your girl titi bro ariko my lord oh my lord oh general benda oh my lord urumva rero benda nakundi nyine uno mu isi y'abantu bari singo nimba ariho wumva uzabonera amahoro kuko kuba muri singo iyo bibayemo neza bitanga amahoro na relationship ibayeho
neza ngiye nk'ubu ngiye muri relationship ndariryoshye nguwe neza urumva niyo mpamvu abantu baba babona kabisa nazanye inda nazanye amatama byananiye no kubyikura ariko rwose buriya ni uburyohe bw'urukundo ni uburyohe bwa relationship kandi abantu baba bavuga ngo urukundo rwa nyarwo ntabwo rubaho bro niyo rwaba rusigaye haki ariko ruracyabaho umva iyi si yaremwe mu rukundo urumva twavutse mu rukundo urukundo ruzahoraho nta n'ahantu ruzajya uri kunyumva kandi hari indirimbo nsigaye maze iminsi imara ibivuga ngo ryanumva ko urukundo nyarwo rutakibaho urahari bro umva urukundo ruracyabaho umva urahari kandi abarufite baranyuzwe babayeho bari neza muri life urumva rero icyo nakubwira agapenda ntabwo uzabona icyana kimeze nka shakira murakoze urya ruswa oya nawe ngewe njya ndya ruswa sawa ni sawa rero niyo mpamvu mbitangaje ahangaha ngewe nawe njya ndya ruswa uyikore nuce indani ngo umbwire ngo ya kandi noneho ikindi ni njye uzaza upostinga video zabo barajya bazima nzipostingira nazo zitwabonye na shakira ariko zipostinga na shakira zaba ari mu bajaju urakoze duracyari urakoze hanyuma ku bandi banshinja ngo ndi umutinganyi ntabwo ndiwo kandi ku bindi bisobanuro uzaza ungerageze niba wumva ko ndi umutinganyi benda aka kanya twibwe nk'abafana ba couple yanyu uraduhemukiye ikintu kibabaza cya dangese cya mbere cyatuma nanarira kuri no live man erega benda ngege inama njya mbwira abantu bakundana ni ukuvuga ngo akenshi njyewe nizera ko it's better to fix your relationship more than break up ku ruhande rumwe sibyo impamvu nuko nyine oke hari igihe biba ngombwa nyine ko umuntu urambira bitewe ko amakosa wenda aba yabaye menshi kurusha iki kurusha ibintu byiza sibyo ariko njyewe oke njye ntabwo nzi relationship yawe na Shakira ariko mu buryo mwagiye mutwereka ni umubano mwiza sibyo ni umubano mwiza nyine like ariko n'umuntu waza ngo akwereke umubano mubi yego ndabizi yego nyine benda nibyo nanjye ndi kuvuga ibibi ntabwo wenda twe tuba tubizi ngiye ikintu nizera ni uko nyine like instead of break up n'umuntu mwaba mukunda nyine ndamumaranye igihe sibyo biba byiza gufixinga rimwe na rimwe nyine rimwe na rimwe kuko n'ubundi iyo utandukanye n'umuntu mukundana ukavuga ngo ugiye ku wundi sibyo n'ubundi babimeze nkaho babimeze nkaho nyine wenda yakoze amakosa ukajya ku wundi babimeze nkaho uvuye mu gihugu kimwe ngo uhunze imvura nk'ahandi imvura itagwa sibyo ahubwo wowe muri icyo gihugu wiga uburyo wakwirinda iyo mvura n'uburyo nyine iyo mvura n'ibije uri buyirinde mani sibyo ni ukuvuga ngo njyewe sinzi ibyo mwapfuye ariko nimba bwo byari byabaye byinshi nyine ugahitamo umwanzuro wo gutandukana ukumva ko watanye njyewe nuko nyine ngiye break up iyo nkunda umukobwa birangora gutandukana nawe kereka iyo nanjye nananiwe hari ukuntu umuntu arusha aruha mu mutwe nyine ukumva byabaye byinshi ariko njyewe aho kugira ngo nandukane na sheri wanjye niyo yaba yankoshereje ndagenda nkamubwira ati sheri mbabarira wakosheje nkakaba ariyo umusabye imbabazi ariko wumva ikintu cya mbere mani ngiye nicuza mani titi wuzi ikintu cyiza mani reka kudukinisha mani nari nzi ko uri kurira oya ngiye ikintu cya mbere nicuza kandi ni ukuri kw'imana njyewe ntabwo nshobora gusohora abantu mu bintu mani bazi batazashobora ni ukuvuga ngo buri munsi mesaje nakira ku munsi zimbaza ko natandukanye na Shakira ni nyinshi mana yugami nyinshi nagera ahandi hantu mungiye mu bantu akavuga ko bimeze bite ibintu byo gushyira relationship ukayishyira public ntabwo ari sawa ngenda kubwiza ukuri ndi nyine njyewe urumva ubu nabigizemo impamyabumenyi ubu mfite ubu mfite seritifika niyo mpamvu bari kugira abana inama kugira ngo biriya bintu twakoze byari byiza pe ku rundi ruhande ariko ntabwo ari byiza kubishyira ku karubanda
yego gushyira rero nuko rero niba ngiye mbishyize ku karubanda nukubera ko impamvu mbishyize ku karubanda nukubera ko nari ndimo ndasubiza abantu muri rusange kugira ngo nubyumvishije abibwire mugenzi we nonese ni ngombwa ngo ibiri ibintu byose abafana bazajya bakubaza uzajya ubisubiza benda hari ibintu byari ngombwa kusubiza hari n'ibintu bitanagombera kuryama nubwo ngo iyo utandukanye n'umuntu hari n'ukuntu urwara mu mana n'ukuntu urwara indwara idasanzwe hari indwara ya rubaga impande oya nyine benda nyine igihe kintu navugaga sibyo nyine nyine ni ukuvuga ngo man urukundo ni ikintu cya danje tu sibyo iyo nyine okay nge ntabwo najya mu nzira zawe kwenda buri wese abafite ukuntu abana n'umuntu we ariko it's better to fix something more than kukirangiza tu kubera njyewe simba nshaka urumva nge ngize n'imana nkibona nyine umukobwa tuba dukundana tukagumana mani kuko ariko mani uzi kuva ku mukobwa umwe akakubonera ubusa n'undi akakubonera ubusa n'undi akakubonera ubusa ubwo si bwo wazajya gukora ubukwe bimeze bite nge mba numva ko ari byiza ko nyine wagenda wubaka ikintu n'umuntu umwe nyine okay ntabwo na nyine akenshi nyine twebwe abakuze ariko mbuko uyu muntu avuze se ngo cyabenda bagifashe kiri kumutsinyo umwihorere nyine mwihorere urumva arimo arakujajinga urumva nta n'uwari abantu batekereza mana umuntu aragutekereza ibyo n'ibintu bisanzwe mu buzima nonese titi kuri ko turi inshuti ibyo kuri ko turi inshuti ntabwo njyewe naje hano mu buryo nyine bwo kuvuga ngo ndimo ndasebya cyangwa ndimo ndatinda cyangwa ndimo ndasuzuguza igitsina gore ariko ntabwo nanjye navuze ko uri kugisuzuguza nuko wari kumbwira wumva ikintu uri kuvuga benda njyewe ntabwo ndi hano nk'inshuti yawe naje nk'umufana urumva kuko abafana bose ntabwo baza hano urumva njyewe ushaka kunganiriza nk'inshuti yawe njyewe ndi kukuganiriza nk'umuntu ibintu byawe byose na Shakira ndabizi n'ibyo mwapfuye ndabizi urabizi urumva njyewe ndi kukuganiriza oya urizwa ngarira ngarira urishyura kuri soba n'ubu utangiye kuzana ibintu byo kurira wa muginga hari ibintu mba nibutse nkahita njugumira rega niba baririmbye mu buryo bwo kujugumira ni uburyo bwinshi yego ariko bitewe na viziyo tugezemo n'iterambere ahantu riri kugana ibintu by'inkundo dushaka twanabireka tugahita tuniyambura imyenda pe wowe uri kubona komenti ngiye ko nta komenti ndi kubona iyi ndi kuzibona mani nyinshi ngeze ahagaze sinzi ukuntu ngo biri kugenda umenya ari connection yawe ni ukuvuga ngo ngewe hari ikintu kitazi mani ni ukuvuga ngo abantu bose 700 bari hano bagiye bakira igihumbi kuri nimero yanjye ntahita ngira miliyoni mani abantu ijana bonyine no gusaba amafaranga nawe ni iyindi depresi urumva uri gushaka amafaranga yo kunywera inzoga mw'abantu mwe benda ndabasabye arimo arashaka kugura inzoga nyinshi zo kunywa ndabinginze mumfashe benda urumva benda ahubwo akeneye iki akeneye amasengesho kuko nubwo mubona ari kwisetsa hano urumva ntabwo yorohewe benda rafiki yangu cyokora benda nyine ngewe nkunda spiriti yawe urumva uri umukozi imana urumva ngukunda iyo wambaye ya kanzu yawe utwite uri kugaragaza ko Yesu we ni bandi ba dingirayiti yanjye kumbi barayicomoye mani nukuvuga ngo titi subizi benda ntabwo ndi kubona komenti z'abantu reka nkure lefuti utongera ungarure utongera mani izi komenti tuba ari kwandika kuri nyinshi bari no kukubaza mani iyi nyine reka basi yarakubajije ngo titi ufite sheni ntabwo uri kubibona reka mveho utongera ungarure ikintu cya mbere buriya ni uko abantu babwira abantu mani njyewe
nzemera umva simbize kanceceke nako inamba se mana ubwo ngo inamba rwarukunshora kuguti ibi bintu ndabikunze cyangwa ugahita uvuga uti reka ndemera umuntu umuntu runaka ukamuremera kuko mana guys reka mbabwize ukuri muri no si hari abantu bafite ibibazo bitandukanye n'ibyo ufite bibaho nje rwo ngo ngenje kuri live nje kuvuga ko nagikunda na Shakira rumba ni ibintu abantu basigaye bambaza buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi ndababwira uti nawe gikunda na Shakira mu ese kama mu buryo bwo kwirinda gute ngo nguta ngo nyine mu buryo bwo kwirinda kuba wakirinda depression ni cye kintu wakoresheje kugira ngo ubashe kuba wakirinda depression ndababwira ngo hari ahantu kuwa mbere nsokera bita de rwashi harinda depression ni ejo nejo nyine muzaze dusabane de rwashi murebe kuna aho harinda depression barambwira ngo ah ngo ibyo binago byatuma ngo depression ngishira ngo ngufite ahantu wayihindurira ndababwira ngo mugure kavaza Alintwan niho ahantu wanyine mwakirinda depression abantu baranga kubarahakana mana urumva niyo mpamvu rero mashaka kubabwira oya oya Joseph please I beg and I beg bro I beg man nje nako nshobora kwibaza ku mama titi ari umuntu wanditse arumuranitse muri comment arangije aravuga ngo se benda ngo kuba mujyanye mu ndege ngo ubu nabwo urona uri kubyicuzara oya bira nta muntu byi nta muntu wicuza ikintu yakoze yakoze ngo ngiyewe eh nuko ngo ngiyewe bira narikoze kuko nyine dukundana mana turi mu rukundo kandi nari ubizi ko Shakira atazanye igiti nanjye nkazana ikindi umwe muri mwe gasaba undi mbabazi nabo mwasubirana that's great ubusumpoye iki kweri benda uri kunsebya imbere y'abafana banje banyu bahamanu kanu kagutyo mwana ese benda wagiye uheza mana wasinze mana ako benda uri kunu mana ndi kugutuka imbere y'abafana bawe yigo mana ngo bari kuwasari kukubaza ngufite feri ndamu mani nge no se ntago ndi single bro abantu bari kuwa ngo none se bitangaje umuntu akubona live agahita muhamagara mwana abantu bari kuvuga ngo Shakira ngo yaragukatiye ngo yahuye n'umugabo ufite amafaranga iyi nuko ngo nyine Shakira yabonye umugabo ufite amafaranga ara amba ko naze si ibintu bisanzwe nibyo se hey nago mvuze niba ari byo simbizi nabyuzi cha nabwo nzi ikintu twapfuye ariko benda nanjye nagiye kubona ko ari pranka ni pranka eze pranka yiki kugira ngo nunguke iki ariko mani titi kugira nyine tugukomeze tugukurikirane tuzaze no mu bwato tuzababone mwagiye mu bwato ngo abantu bo ku itariki 30 ushatse kubabwira ko ndi kubatera planga kugira ngo bazaze kubera ko nashwanye na Shakira bazaze mu bwato mana yego babarebe nyine banabaye felicitation urabona Shakira akurikiranwa n'abantu benshi nanjye nkwikiranwa n'abantu benshi hano ukuntu umuntu ashobora kwandikisha Shakira mu itariki kopeti nako baby come on ukuntu abatipe bavuga none bari gufata voice note reka mwere kuna batipe bavuga kuri nuzi how was your day Shakira agakuza I'm good okay nuzi ndiza ntabwo ngiye nshobora kwibaza ukuntu wakundanye n'uriya mutipe mukora akazi kamwe uba ugomba gushakira ahandi
umva abafana banjye kuvuga ngo kubera icyo nuka kandi bamfana ngo nagasuzuguro ngo nsaba imbabazi babarira ndakubabariye rega benda ntago ari we urumva mu mwihanganire afite depression nyuma mubona nanjye kiri kunuka nka kiyorera umva titi umva mubwire ngiyeho yego ikintu utazi ugomba no kumenya mana yes sir izina rya yose yanditse ngo mukuru wawe ziri gukina n'itara ntabwo ndamenya gukoresha bino bintu rega nivuga ngo ikintu utazi bita mukuru wabo niba uri mukuru wabo koko ntabwo mbyita nibyo ndi mukuru wanyu nawe urimo rega wita mukuru wacu sibyo ntabwo ariko nita bararinyise barari kwisi kuri mukuru wacu nofetite niba uri mukuru wacu koko ibyo bintu niba ari byo koko ukaza none ikintu cya danje kinarenze bigaragara ko ariwe muntu wa mbere uri gushaka kunera ikibazo cyo mu mutima niwe muntu navuze uti ni mukuru wabo reka mfashe nyiri iyi ndwara kandi urabizi ko indwara itagipfa gukira ya depression ariko nyine ntabwo uri buyikirire mu nzoga benda ngenda gusabye basi niba ushaka ko nza no kukureba umbwire nza ariko ntukomeze kunywa inzoga mani babarira mani benda sibyo uri feke mu buzima ariko benda uberanye na Shakira urabyemera ntabwo ubyemera kubera icyo ugomba kukumbwira ko ngomba kubyemera cyangwa nayo ubyemera nyine nabimbajije nk'umufana kandi ntabwo wabwira abafana nabi abafana twe turi abami nitwe dusharinga ibi none se nakabaye narakundanye na Shakira nzi ko naberanye nawe basi yewe ikintu cya mbere buretse abantu bashaka ko benda asubirana na Shakira mushyire imitima muri komenti y'umutuku abashaka ko badasubirana bashyiremo y'umukara reka no live hariho abantu uriho uyu muntu yitwa ngo generali benda aranutse aragutuse nyine kandi yitwa izina ryawe aha ture komenti mbonye nawe urayibonye aha habi imikara se ariko nk'abantu bari gushyiramo imikara koko kandi